76 nyagira usoma mu izina rya Yesu nyagira usomera muri wowe niho gushima kwanje ngushimira mu iteraniro ryinshi mwasubiramo muri wowe niho gushima kwanje guturuka ngushimira mu iteraniro ryinshi nzaguhigurira umuhigo wanje mu maso y'abakubaha amen muvuge ngo amen none se faranga twatanze bo murabona zikwiye umuhigo w'Imana wewe icyo yakugose n'ukuri ubitekereje neza ntabwo wotanga ifaranga zingana n'umuhigo w'ubuzima bwawe muvuge ngo amen noneho narutangaye uburiganya bwa satani azaje kukubwira iyo ugiye gukora ikintu cyiza gifite inyungu ubugingo bwawe akakubwira ngo ari umuntu w'umugabo Olivier wasize jori hewe baruke do cyangwa bishere aje cyangwa Patrick muvuga ngo amen uzubona ubu amase satani yaje kukuriganya akakubwira ngo ari umuntu w'umugabo kweri wovuga ukama winemenida ukavuga umuntu w'umusirimu wovuga umuntu w'umumama w'umuzeyi cyangwa umugabo wovuga ukama winemenida satani ikabya kuriganyije ubugingo ikabya kuriganyije idungu ikabikuriganyije no ikabikuriganyije zahabu ikakuriganyije amahero n'amadolari semena haleluya nubwo ni buriganya basatani kuvuga ngo hagarara hanga kuvuga ngo yemwe nagize ngiri intege nke zo bundi ziramfata intege nke zijanye nibi ndiba nararikira amafaranga y'abandi ndayatwara nangura umuntu narigambiriye izo ntege nke none rero kugira ngo zikiri koje satani soni yemwe nta mafaranga afite nimumfashe ni ibihumbi 10 twishure irideni ndikiri koje satani soni twoko amatuzishura uyu mugoroba iminota 30 muvuga ngo amen ukabukishije ubugingo nuko satani ukamura mwaniki ariko kamakubwira ngo ari umuntu w'umugabo kwerebo kugira ngo kuriganya amashimwe ibintu bine bizabituma umuntu adashima umuntu wa mbere utagushima wa mbere n'umuntu wahinduriwe amateka kugira bimenye uwo muntu iyo yahinduriwe amateka ariko ntabimenye ntagushima kuba muri we iyo umuntu yahinduriwe amateka nawe amaze akabimenya ahorana amashimwe y'iteka ryose Imana ikakugirira neza Imana ikaguhindura amateka Imana ikagukura kucyacara n'ibikomano uhorana amashimwe yewe natangaye uzi ko umuntu azagira amashimwe hari n'imbere y'abanzi biwe muvuga ngo amen ninde muntu uyu mwaka uzoshima ko abarozi bari ko bamuroga uyu mwaka ushize bagihari atapfuye ahayababona Imana ninde muntu uzoshima ninde muntu uzovuga ngo hari umuntu warunga mbangamiye wagese undo uyu mwaka ndashima kuko atapfuye ngo tumujanira gato none kaba ngihari n'abana n'imbuzi n'umuryango kandi Imana ikaba yarangiriye neza none ndashimye tanze ituro gishimwe n'ibihumbi 5 muvuga ngo amen bingana se ibihumbi 5 bingana se n'ubuzima bwawe byoshoboka ninde muntu wari washima bene amashimwe ukuye Yosefu bene nyina bamugeza yamaga ngo ni mucece umuhumure timugire cyo mugira gute
mwitwa ngo kuko kubwana mwari mushaka ngo mbwire gute munyiri ariko Imana kugawe wangore kugawe muhungabo kugawe urashaka kumbwira nabi ariko ku Imana kumveye umuntu dutahura umuntu wahinduriwe amateka y'imitekerereze nihorana amashimwe n'umuntu wahinduriwe amateka y'imitekerereze umuntu utaramenye ko yahinduriwe amateka kira no ugahindurirwa amateka ntubimenye ukamuba mu buzima bw'amaganya gusa bore sana icya kabiri umuntu ugira amashimwe muri biteka ryose ndavuga umuntu ugira amashimwe n'umuntu utayagira umuntu ugira amashimwe muri biteka ryose ni umuntu ukize mu mutima imuzi ko abakirani babiri abo umuntu ukize gutya gutya ikofiza yamisha ngo guhanuka kubera ifaranga ariko yaje gukuramo akazabanza akagira gutya yaje no kwezi nani bose ngo muzamugara amafaranga tuba tusura hasi uko yabanjije kureba kabanza kareba ko umwana we ntaye batindi bo mu mutima bakene kabanza kareba kazarebera ati ko ufite izibera hanga ihore no bakene mu mutima akaza iriya mu ikote akaza mu kiririya mu ikote forex biro ibango irinda forex exchange rent todo jour ibiri zabi umuntu ukene mu mutima uko umurageze ngo abo babazoshima bakene mu mutima abagana mu mutima ni muzamu nawo abagana mu mutima no tangana umuntu akazugurisha umugana mu mutima neza wamukubwira ikikugeza kimukubwira neza no mwikosha yagaza muri shingi $300 akaza n'ibombo zitanu akazashiramo abana yewe wamurishije y'imba none kurashiramo abana n'ibombo utikura none kayanduza ya Phineas sumba yangu ya Phineas wamurishije $360 cyangwa 70 w'imbombo kurashiramo abana n'ibombo baguze pakera zobana abana bakamenya ko isa kurishije ninka akamenya ko iseri n'umutunzi akamenya ko abageze n'abana none se umwana wahaye agace k'imbombo aho kurabona iwe yoheza abandike kuvuga ngo aje kwese ubundi ga hanze ibibazo akazacamo infungisha kubera ko kera ni imbuto wabizivye ni y'ubusaru semena me umuntu mukene muti uko murateze ko uwazosha uwo nguwo yoteze kandi azatanga ituba kare kwizera nakakasha kumenya icyo cyagoye ariko yego tumugirize twese umuntu ukamutega imushimwe n'ubwisi n'ubwo yorukwa n'urufi kabunya kwayo tashimwe n'ubwo bojana muri Amerika n'ubwo bojana he amaganya ya Yeremiya yagiye hari umwage muri Canada twaga tumwita ngo namaganya ya Yeremiya n'ubu baratagira amaganya natekeye muri burusi kandi n'ukuri kusibere kwa reka tubimbe kwa maganya yashize twari twana reka tubimbe kwa maganya yashize dusanga nono Tagata. Muvuga ngo mene dusanga muri Luka 17 no 17 kugera 15. Bicara umama, bicara. Tagata.
gani agiroso ruka 17 ni 10 kugeza ku 15 muri ruka gani akira ibiko so bena bata 17 duhere Bibiri navuze ngo nuko bari mu nzira baja i Yerusalemu anyura hagati y'i Samariya ni Galilaya akigera mu kirorero ababonye arababwira ati nimugende mwiyereke umutambyi bakigenda barakira umwe muri bo ababonye akize agaruka ahimbaza Imana n'ijwi rirenga yikubita imbere y'ibirenge bye arashima aramushima kandi uwo yari umusamariya Yesu aramubaza ati timwakize muri 10 babandi 9 bari he ko mwari 10 mugakira mwese none babandi 9 bari he nta bandi bagarutse guhimbaza Imana keretse uyu munyamahanga muvuga amen uziko ahangaha Imana yakurindiye ariho baguye abandi bose kugeza kuri mukanani wejo aho moto mukangabo uziko mwabagore uziko aho murindi we ariho mukangabo yaguye ejo bundi nawe rangata yari yamera imva tikiranga ina magingo yari yamera byatsi hari abandi bavuye nyuma yiwe mukangabo hari ubundi mugore wavuye umugore mukose tanze sewe muzi kwanga aho mwembe mwarindiwe ari babandi babo muve moment muzi ko aho muba ari huba indwara zananiranye zifata abandi ari huba zaza kuvurirwa none se cyangwa n'umuntu ufite umutima uzi kubara imigisha y'Imana cyangwa imigisha muri Kristo uzi kubara imigisha y'Imana akavuga ngo n'ukuri kw'Imana aho abana banje barindi abandi benshi ariko muzi abana bakindutse muri minsi muri uyu mwaka w'ugini wa 2020 muzi abana bakindutse aho abana banje bazanirwa bakindi aho abana banje barindi ari umukwiro muri uyu mwaka niho abandi bakuye muvuga moment usikubare shaka wena kwibara taramukero muzi Semen amen ni wowe mugabo wa mugore wacu kujya mushike nyirase bose nyirase bose wari shari ni wowe mugabo ninde mugabo wawe ujya n'umwana wiwe karekezo Bwana sifiwe sana ukavuga ngo yo kumbe Imana yampereye umwana abandi niho babaguriye niho bagumbi abandi niho bafishirije muri uyu mwaka ukamenya ko ari imigisha y'Imana muvuge ngo amen umutima we izira zishisiwe icyangwa cyantangaje n'umuntu wahuye na Yesu uzosome muri Yohana igice cya 4 muvuge ngo amen usoma amakuru y'umusamariyakazi nusoma ku gice cya ugasoma Yohana igice cya 4 murongo wa 26 uzosanga amakuru y'umusamariyakazi umugore w'umusamariyakazi yahuye na Yesu ngo yifisamo gukisamariya ngo arangize ahura nawe aramubaza ngo se uri Yesu aramubwira ngo nije kumwe 23 aramubwira ngo nije muvugana iyo wahuye na Yesu ugahura n'umuntu bwi ugahura na Yesu uzumuhanya w'amashinga umugore yamayirukanga aravuga ati nimuze murebe umuntu mbigibsanje muvuga ngo abantu baraza
barahinduka bavugana na Yesu barasubira baraza bamwinginga ngo gusibira kabiri ngo arasibira ngo hemera abantu benshi hakizwa abantu benshi uwizera abantu benshi umukuru yarazi gushima aravuga ngo mwese none ni Yesu mbaza wenyine nabarimeze nanemera ubugingo n'umunezero bibonekera muri we none ni Yesu mbaza wenyine nabarimeze nanemera ubugingo n'umunezero bibonekera muri we. Muvuge amen. Iyo ni indirimbo isohoka ikomanga mu mutima. Muvuge amen. Uwo muntu wahuye na Yesu apana makuru apana tena ukahuye na Yesu maze mpura na Yesu nkakora ku mutima anduhura imitwaro yose nari mfite undi bohore genda ndibohore koko nuzuye amahoro. Wahuye na Yesu maze mpura na Yesu akora ku mutima anduhura imitwaro yose nari mfite undi bohore ora ndibohore koko genda n'amahoro. Udahora n'amashi umuntu wahuye na Yesu uhuye na Mesiya biranzwe akari ukabari bansiste karata nta ukaziba nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe uhuye nawe ahinduka musha nimundeke ndirimbe nawe na Mesiya nani guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe uhuye amusha ari muzi nahindutse undi musha. Umuntu wahuye na Yesu muvuge ngo amen. Ahora n'amashi iteka ryose ahora n'amashi umuntu Yesu wahuye nawe maze mpura na Yesu akora ku mutima anduhura imitwaro yose nari mfite undi bohore genda ndibohore bose nuzuye amahoro. None rero yewe uzi ushaka ngushime byagenze gute? Fashaka karibu Alexini wa mwezi kajya kabadi batista noso turirimbe kakandi ntabwo nimikundaniza kubera ko uzumira ngo hari ibibazo bizoza gusa ubuzima bukamumura ku buryo ngo ari uzoshima ubuzima bumurambi ibintu byose ari oke ibizoza biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuzi imbere Imana dushe
Cyangwa akaza kuburara neza neza kumva neza muvuge ko amen akavuga ngo ntusiramuze neza ibicika baranyose kandi umuntu azamatekereza kubanza ibiwe uragase ngo umuntu azatinya abakunzi biwe azamatekereza abanzi biwe ko bazuka ko watafurahi watacheza watashangilia watacheka watapiga vigelegele naho ni utwamu bizana amatekereza kwaje wewe kuba kabasura ibitanda n'intebe bakavuga ngo muvuga ngo amen ngo bamutaye hasi ngo sube ngo sukumo kugenda kandi imyaka maze 13 mu Bugande mu gihugu kitari cacu aho ndafitemo data na mama bandaye hanze mu myaka 13 uko mbasevye Imana ndi barakoze ibitangaza bagandanga umunsi umwe gaje ngingabanga inizu uburabe ibaze imyaka 13 maze bataramba dance Imana umunsi bagandanga gaje abera bagakontribua mengaja mu indi ari kibazo none yewe muvuge mone ibibazo ariko Imana kuruko Imana ikakurinda guseba ikakurinda guseba ariko kabura Satani akanga kubwira ngo uzica uzoshimike ari mvugira utaraje hanze nawe abandi twigiye hanze uzoshimike ariko buriganye itu Yamarana zarangoye kwiyumvisa ko kwiriye gushima ariko nyuma za gutekereza nsanga ibintu byinshi byatuma impamvu abantu benshi batazabashima mutwe mu mezi biyubakiye umusingi w'ubuzima bwabo
biyubaka umusingi bamare bubakaho eno ubwenge bwabo bubakaho bikoreye umusingi w'ubuzima ubwenge bwabo bubakaho bamara umusingi wagira muvuge ngo amen naho jewe nta musingi ngira wanje niyubaka utari Yesu tawe muvuge ngo amen tawe kuko kubera ko mubatse kuri Yesu umusingi ari Yesu nazamye itofari na verabe niyo mpamvu ngo burashe tijuru gahipe baguririmba kakaririmba baguririmba tureka gakiza giko none ndakufite wewe wibera gutyo ni kama kundi kutagira kirengeti uzobara gutunda ndagakizugira niyo mpamvu ugimushima agakiziko uvuga ngo amen ni kubera ko ndagakizi gufite nta mpamvu gushima Yesu muba yatunguye wowe ndurimo yatunguye babembe yitungura n'igice cy'abanyamurenge agera iriya minembwe wo kundondo waruba wongeye hageze ngiye gutyo wowe ndurimo muvuga ngo amen niyo mpamvu ndamashima kaka Shinamana kukonda mahoro mutima wanjye himbaza Imana unezerwe kukonda mahoro nunga amagambo yanjye atabame Shinamana kukonda mahoro mutima wanjye himbaza Imana unezerwe kukonda mahoro tuzamurira Imana icyubahiro imbuto Imana ibitekerezo ubigere tuzamurira Imana icyubahiro kuko ushimwe kuko ndabako kundi haye mpumeka muvuga ngo amen ayo ushimwe n'Imana birahari ushimwe kuko mwana ngo mwana mfaranga 50 ndio pesa na stahili hakuna kandi muzoshofika kuri Christmas ariko ni munsi mutekereza amagambo